Birashoboka ko hari byinshi wabuzi waba warabisomye mu bitabo warabikwiye kuri internete waba warabibwiwe ariko nibi ngibi byumve akenshi kugira ngo ikiremwa muntu kimenye ubwenge cyangwa kimenye inkomoko y'amateka yabashije kubaho ku isi nuko babibwirwa n'abantu bari bariho muri icyo gihe runaka cyangwa se bakabisoma mu mbuga nkoranyambaga kugira ngo barebe icyo kubabyeye amateka ashobora kuba yaranditswe n'abandi bantu bose bari bariho muri icyo gihe runaka gishobora kuba cyari kiriho nabo bantu bari bariho ayo mateka kandi kwa bakayavuga iryo bamvuga umunsi twishimiye kubagezaho amateka n'inkomoko y'umunsi uwo muganura nina imavu bashibiye cyane kwa mukomeje gukora iki kiganiro cyitwa Kwizera Samu reka bashibiye cyane mukomeje gukana subscribe kuri YouTube channel yacu kunda Kwizera Samu Patrick umuganura watangiye kwizizwa mu Rwanda ku ngoma ya Gihanga ngoma ijana aho hari mu kinyejana cya 10 uza kongera guhabwa imbaraga na Ruganzu wa kabiri Ndoli hagati mu 1510 no mu 1593 ubwo nibwo yabohoraga u Rwanda nyuma y'imyaka 11 ruri mu maboko y'abanyamahanga abanyoro ndetse n'abanyabungo ku rwego rw'igihugu umuganura wayoborwaga n'umwami mu yandi magambo umuhinza umwami ni se wabwa ari wenyine yafashwaga n'abandi abahabwaga inyito y'abanyamihango b'imiganura naho ku rwego rw'umuryango umuganura wayoborwaga n'umukuru w'umuryango uwo muryango wabaga wateranye bakizihiza umunsi w'umuganura bagahera ku miryango mikuru ukageza ku miryango mito buri muryango bivuze ko wizizaga uyu munsi uhereye mu bushobozi bwose uburyo bwose babagabwejeje barawizihizaga ibirori by'umunsi w'umuganura mu gihe cya kera byizihizwaga igihe masaka yabaga yeze abanyarwanda bagashimira Imana n'abakurambere bakayishimira uburumbuke bw'umuryango imyaka n'amatungo ndetse n'ibindi byose babaga babonye muri icyo gihe cyangwa se muri uwo mwaka ibyo ntibicaraga guha bityo bogire gusa ahubwo bajyaga no kuganuza ku bwami bakamukira amata abasaka n'izindi mbuto nkuru arizo uburo inzuzi n'isogi ariko bakongeraho n'ibindi byose byabaga byese muri icyo gihe ubwami yafataga ubwo kagatagira umuhako wo kuvugira umutsiba rubanda baje kuganuza uwo mutsiba yabuvuga agapfukamye icyo kikaba ikimenyetso kigaragara ko cyubashye rubanda cyo bose icyo kirago cyangwa se icyo kimenyetso cyo gupfukama igihe yabaga ari kuvuga umutsiba nticyagaragazaga yuko yubashye abo yoboye gusa ahubwo yabaga cyubashye n'igihugu cy'u Rwanda cyane cyuko ibyo ngibyo nabyo byabaga ari bibwe mu birago bwabi muri icyo gihe muri uwo buhago nyuma cy'ubuhango wo kuganura hakurikiragaho umuhango ndetse n'ibirori bikomeye by'ubuganura ibyo byose byabaraga kuba bigasozwa n'igitaramo cy'imihigo nyamara muri ibyo birori umwami yamurikirwaga umusaruro ucyuranye w'imisaruro abanyarwanda bejeje muri icyo gihe ari abaturutse hafi ari n'abaturutse kure nyamara impande zose z'icyuko barabyitabiraga buri wese akaza kuganuza bakamurikira umwami ibyo bagabejeje muri icyo gihe cyangwa se muri ubwo bwaka ubwo bwajya ni nabwo habaga n'abarushanwa y'indashyikirwa kuri uwo munsi kandi imiryango nayo yabateranaga maze umutware w'umuryango akayobora ibirori byose byakurikiragaho kugeza aho umwami yabaga abonye yuko abanyarwanda bo bwabo batigeze basinzira batigeze baryama ahubwo bakoresheje imbaraga zabo ubwenge bwabo gushyira hamwe bakeza bagatanga umusaruro ugaragara umuganura rero ni kimwe mu byatumye u Rwanda ruba igihugu gikomeye kitavogerwa kuko watumye abanyarwanda bunga ubumwe bakanakomera ku muco wari ubagize ahashyira mu mwaka w'1925 abakodi bahagaritse imiganura ndetse n'imihango cyako mu Rwanda ibyo byose byabayeho nyuma y'uko bamaze kwigarurira igihugu maboko yabo si ibyo gusa kuko batagera kugenda bakuraho imwe mu mico y'abanyarwanda muri icyo gihe ahubwo aho muri iyo mico batagiye kugenda bakuraho mu banyarwanda harimo n'imuganura batangira kugenda bimika imico yabo mu Rwanda nyamara mu gihe gito mu gihe cyari kimaze gucaho imyaka myinshi isagaho gato imyaka 65 ubusi umuganura wongeye guhabwa agaciro kawukwiriye bundi hagiye uzigiye 1980
maze kanama ku itariki ya mbere buri uwo mwaka w'1980 uwo munsi urawuharirwa. Abanyarwanda bose bafata ikiruhuko kuri uwo munsi mu gihugu hose mu banyarwanda bose. Muri icyo gihe ariko umusaruro cyangwa se ibyo birori byose byizihizwaga byibandaga ku musaruro wose wavuye mu buhinzi gusa kuruta ahandi hose hatandukanye. Ni ubuhinzi gusa bwibarwagaho muri icyo gihe. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, kwizihiza umuganura muri iki gihe byarenze imbibi zo kwita ku musaruro gusa w'ubuhinzi ndetse n'umubworozi gusa, ahubwo byageze no kuzindi mbibi bigera ku rwego rw'ubuzima n'iterambere ry'Abanyarwanda muri rusange. Ibyo birori bisigaye byizihizwa bishingira ku musaruro wabonetse mu buryo bwose muri rusange no mu nzego zose z'igihugu cy'u Rwanda. Urugero mu rwego rw'ubuzima, uburezi, ikoranabuhanga, imikino n'imyidagaduro, ubucukuzi bw'amayo y'agaciro, ibikorwa remezo, umuco, ubukerarugendo n'ibindi. Nyamara muri iki gihe kwizihiza umuganura no gusubira ku isoko y'umuco wacu, tukavabamo bimwe bishobora kudufasha gukemura ibibazo bibwe na bibwe dushobora kubona nabyo mu gihugu cyacu nk'Abanyarwanda muri rusange. Nugero rw'uko Abanyarwanda ubwabo bagenda baterebre n'igihugu muri rusange cy'u Rwanda, umuganura ukatubera ko ku isoko yo kwigira nk'uko insakanyamatsiko y'ubukakayi w'2022 dushishikariza. Nyamara ibyo byose niwatekereza kurega wumve cy'uko Abanyarwanda bashobora kubigeraho bitewe n'imbaraga kishi bakoresha mu buryo bwose bufatika n'uburyo bwose bushoboka, kugira ngo barebe cy'uko bakora, barebe cy'uko igihe cy'umuganura bazabasha kukigeraho babaze gutera idabwo ishimishije, kugira ngo igipusi banone igihugu cyo kigezeho kiri igipusi biterwa n'intekerezo z'Abanyarwanda ubwabo batekereza bakareba kure no muri icyo gihe ubwo batagiye kugenda igihugu bagikura mu ngoma y'abakoroni ndetse n'abazungu, muri icyo gihugu batagiye kugenda baca umuco w'Abanyarwanda, ariko igipusi Abanyarwanda bakaba barongeye garura umuco wabo harimo no kuba wizihiza umunsi w'umuganura. Ibyo byose bishobora gutuma Abanyarwanda bo ubwabo bashobora no kwihideko bakihideko y'igihe bashobora kuzageraho n'ibyo bashobora kuzageraho mu icyo gihe bazaba byihaye. Abanyarwanda bo ubwabo bagira kwigira, bo ubwabo bafite intekerezo nziza, abenshi n'abakuru bashishikariza abana babo kubyukira ku murimo bagakora kare bagakora, abana babo nabo ubwabo bakura bazi gukora. Abasaza benshi bavuga kandi bahamya ko umwana umurinda inzara utamurinda umurimo. Ibyo byose n'indi bigari igenda ibihamya, bemeza ko igihe umunyarwanda wese atakoze ubwo ari ubunebwe, kandi bakemera ko gukwera hamwe gutekereza bakareba kure ibyo byose bishobora kuzabaha kwizihiza umunsi w'umuganura wabo neza, bakishima bakanezerwa, maze umusaruro mbumbe wabo w'igihugu ukabasha kwiyongera ukazamuka, ariko nabo ubwabo bakabasha kubigeraho neza bidatandukanye cyane n'uko ubukungu bw'igihugu bushobora kuba bwahinduka. Umugabo witwa John Stuart Mill ujye nguyu wabashije kwiga amasomo ajyanye n'ubukungu umva uko abivuga: "The economic of any country can be greater than the way those countries have secured the people and peoples who are sick and big." Ubukungu bw'igihugu bushobora kuruta uko buri uyu busi igihe ibi bihugu runaka byifitemo abantu ubwabo bifitemo ubwenge n'ubumenyi ndetse n'abakozi batekereza kure. John Stuart Mill agaragaza ko ubukungu bw'igihugu runaka bugirwamo uruhare no kuba abantu ubwabo bishyize hamwe bagakora hamwe, kandi ubukungu bw'igihugu kugira ngo ingengabihe cyangwa se igihe bihaye bagomba gukoreraho, abo bantu ubwabo babifitemo inshingiro bakabigiramo amaboko bakabishyiramo imbaraga kugira ngo barebe ko bashobora kuzabigeraho. Ibyo bivuze ko igihe abaturage b'igihugu kimwe basinziriye nta kintu na kimwe bafite kuba bageraho. Gutekereza byagutse ko umuturage bishobora gufata igihugu bikagikura ku ntera imwe bikabigeza ku yindi mu gihe gito, kandi mu gihe wowe ubwawe udashobora kuba watekereza cyangwa se abawe bose. Reka dufate urugero, urugo rufite abanyamuryango benshi batandukanye ariko uwo busi ni babe bakora ngo babyuke babashe gukora byinshi bishobora kuba byaza mu gihugu cyabo. Uwo muryango ushobora gukera mu gihe gito, abantu bakaba basubira hasi bakabwirirwa bagatangira gusabiriza. Mu gihe gito bashobora gutangira bakagenda basabiriza mu gihugu hose, uyu muryango ukava kuri umwe, uwo muco ukamamara ugasakara ku gihugu cyose, icyo gihugu gishobora kutangira kugenda kikagwa bwitura buri iti kigatangira no kumanuka mu buryo bwose bushoboka, kigatangira kuguza abakereda atandukanye na banki zisi zigatangira kukigoboka mu gihe gito, gishobora kuba cyasibaba.
Ibyo bishatse kugaragaza ko igihe abaturage benshi bashobora kuba bashyize hamwe bagakora bagakorera hamwe, bishobora gutekereza ko icyo gihugu gishobora kuba cyatera imbere mu gihe gito. Naho umugabo witwa Milton Fred Bari n'umujyaperika wize ubukungu mvuko yavuze: "The first economic of any country is the people." Uryo Milton Friedman yavuze ko ubukungu bw'igihugu bwa mbere ari abantu. Ukimara kumva izo ngero uhise utekereza neza. Umaze gutekereza uhise utekereza ko nta gihugu gishobora gutera imbere kidafite abantu. Reka mbashimire cyane. Mbifurije kugira ibihe byiza mugatunga mugatunganirwa. Ibyo mutegura byose mu buryo bwose bushoboka ni ukugira ngo murebe ko umwaka nuzaza urangira, igihe kigeze muzaza mwicara mukanywa mukanezerwa mukishima mukagarura umuco, bityo buri wese akanezerwana n'umuryango we ndetse n'igihugu muri rusange. Guhinga tukeza tugakora byinshi bigatera imbere, ibyo bizaduha kujya tugira ibyishimo mu gihe runaka twagize umuganura. Reka mbashimire cyane twa Kwizera Sam. Ukimara gufungura iyo video wabashije kubona hasi akaru k'umutuku kariso subscribe, umaze kuhakanda wabonye akazogera, umaze kugakanda wese ugira amahirwe yo kujya ubona video zacu zitandukanye kuri YouTube channel yacu kuda Kwizera Sam Patrick. Like, share na comment, ibyo byose birakenewe.